ngiye kumukubitira ikintu cyitwa umuti kujya muyoboza telekomande kujya muterura umva kumutereka kubera nkuko nterekaho blessing Je ne sais pas si vous avez vu mon bonheur. Je ne sais pas si vous avez vu mon bonheur. Je ne sais pas si vous avez vu mon bonheur. Je ne sais pas si vous avez vu mon bonheur. Je ne Quand je suis là, Je vais vous dire. Je vais vous dire que C'est un peu comme ça. Je ne sais pas si tu es un homme. Mana yanjye koko ubukoko maze kwitegura ngo mujyane kwa muganga uriya mugabo ngana kuri koko ndanamuterura ngenyine mushobore gusa mana nk'ibi ni biki koko ko narinzi ko ari ibintu byoroshye gusa mana ifashe ntihagire umuntu wo mu muryango wanjye n'utunguka nga ndagikoreye koko ndarikoze ariko mana cyamagakira rwose irya none ntabwo nazongera rwose
cicika ndaje tuvugane. Eh, se ni wowe. Ukuri mu biti ni ibiki? Eh, cicika ndaje tuvugane. Reka manu. Amanze mire. Kuri. Muraho neza. Muraho. Makuru. Ni ne. Papa manze se kuri na muhamagaye telefone yakaburi yitabamize. Ubundi mwamushakira iki ku mugabo? Buri munsi mwamuhamagara umugabo wanje, umugabo wanje mwamushaka hi. Hari nge wamushatse n'iyo mwamushatse. Ya mama manze. Yaramamagaye. Anga muzaza no mu rugo murebe. None se kumbwiye ngo uraje umbwire nkaba mba n'uri kugenda wiruka. Ubwire umubwire mane tsangane. Umbara umubwire fose. Ubwa mbere n'ubwa nyuma mu rugo rwanjye. Uyu mugabo ninde wamushatse ntago arimwe mwamushatse. Ibi byo kwirirwa muza nta n'umuntu wahamagaye. Ibibazo byanjye n'ubwo rwanjye nzajya mbyimenyera. Ese mama manzi, nino mese ufite ikibazo udashaka kuvuga. Niba nagiye. Wowe warahindutse kandi nzi ko nta kintu twigeze dukora. Mu by'ukuri twapfuye iki? Oya twapfuye iki? Gitumanza mu rugo iwawe nabigicibwa bigeze ahangaha. Wafasha se ukagenda. Oya, ndashaka papa manzi. Mushaka papa manzi ngenda mushaka kugira ngo turebane uko dufitanye gahunda. Ngenda mbira mu rugo. Vira mu rugo gye. Mama manzi. Narakubwiye ngo uje wapi? Niba nimera papa manzi tariho yangira iriho. Papa munjyana mu mwo. Ahubwo wowe ncungira ni ucungira imbere biri kwa yombi muntu hano uri kurebana. Ntawe yewe mbwira. Ariko se man, nawe ugiye kwa papa manzi. Ni nange kwa mama manzi. Ahubwo se ubu turi kuvugana. Nta muntu uri kubonera ngaho ndeba. Ntawe mbwira yewe mfite amatsiko. Cyangwa nawe uri ribusha. Oya. Umurashyira umutima hamwe. Sinjya nizera abantu. Sinjya nizera. Ibintu mbonye ntabwo ari byo kuvuga. Uzi ibintu mama manzi akoreye papa manzi. Aka kanya muri iyi minota ati ntumbone ndi kwihisha muri iki gisimba ibintu mbonye reka mbanze nihishe ubwo atagira ubibona ukahubwira uzi yuko mama manzi yishe papa manzi aka kanya ayiwe eh bigenze gute se amwicishije icyuma se amwicishije ikimbwira ariko wikomeza ku we yashatse kuzajya muri buza telekomande baramushuka bamuha telekomande eh bamuha umuti ni televiziyo se none uramwisha ubu niyo mpamvu mfite ihunga bana ndi kwirukanka ndeba yuko nta muntu wankurikiye akoresheje iki se umuti bamuhaye umuti bamushutse ngo umuti ngo azajya mbonokora murabona ariko ntanga ko abagore mwifata mukigira abantu b'abanyabwenge si wowe ejo bundi twahuriye aha ngaho unyobuza umbaza kwa mama manzi nkakuyobora nkakujya ni ibiki wari uzanye sara n'amaturo y'urusengero wari uzanye se wazanye umuti ukaba wisha umugabo ntago ari njye umwishe mabuja yarantumye arambwira ngo ningende nk'umushyire ntabwo nanjye nzi ko ari umuti buca nta nubwo nigeze nanareba uko mabuja yakawumaye niko nawe umushyire none sara n'amaturo wari umuzaniye kuki utabanje ngo umenye ikintu uzanye ari iki icyo cyisha umugabo none niyo mpamvu wambaye imyenda impindurize n'inkweto zidasa none si ubu ngubu najya kwambara ibintu bihabaye uzi kubona intumbi y'umugabo ngwino tujye kureba uko oya oya mbabarira ushobora kuburira ibintu nawe ntabwo nkiri guhumura mbabarira ehe nari mbihari imyenda ubu kuva mwana yifashe oya kuva mwana yifashe n'isura reka nayikuremo mutazana oya mbabarira mbabarira yangane tujye kureba papa manza adapfa yarangije gupfa byarangije ugiye turamujyana kwa muganga ya nawe yijyane mbabaye gutumye yasuwe ntago nava ntago nava aribu ntago ari umukinisha yarantumirije no kukubeshya aha hantu ngiye nihishe muri ubu buvumo nzahavamo ari uko ikibazo cyasibanganye cyabamaze kumushyingura atakibuka ibi ni ibiki bitubaye umwuka agira imana wimara umwuka agenda dore umwuka agira oya wimara umwuka igendere igendere imyenda ntiwayijyanye yifate ijyanye oya dore wambaye n'inkweto nabi nazo akira nazo zijyanye oya ariko oya ihangane reka rete amanzi kwimo mbuza no kwinjira mu nzu basi baretse na ninjamo na nanwa n'amazi nkahita nigendere ikibazo kiri hehe ni usa niso wayubatse ariko niyo ni kwa birahangaje ariko kumamagara uragira ngo unyice nkuko wiciye umugabo byagenze ute eh
Nanjye uragira ngo unyice. Oya ntabwo ntabwo yapfuye baba niruza tumujyane kwa muganga. Jyewe ahantu nihishe mu gisimu ndi kumwe na wa mukobwa gatumwa. Ndi kumwe na gatumwa. Wa wundi katumwa yoyereje ashobora kuba ari libu nanyice Rwanda yamfashe imyenda yayinkuyemo meze nk'umuntu uri muri sport kandi nta sport no mutsina kuzi. Urumva? Oya njyewe ntabwo nyikwizera mamanzi ntabwo nyikwizera rwose. Sigumva erega ni muzima guno tugende. Ariko wanditse. Oya ihangane tugende nuko ihangane. Gera yemaze no gufata imitwe. Sinjambura n'ibine shumpaga n'ubu nifite ikibazo cy'umugabo wanje none abana bo baraza basamye baza bambaza ubusa ubu yagira ngo yirukankane umugambo ajye kubwira mama noneho mama sinari kumukira ajye kwirwa abwira mama ubugambo nagende nzajya amenya ibyanjye mamanzi ntabwo arapfa Ufite amafaranga wowe uri kuvuga imodoka ufite amafaranga cyangwa ufite amafaranga yo kugira ngo ugiye amafaranga ndayashaka amafaranga ntabwo ari ikibazo ariko umuntu ntijyanire umugabo kwa muganga rwose mfasha eh utangiye kumenya ko wahemuye ikintu ngiye kugukorera kugeza n'izisa mfite umuntu utwara karifani kare kamapine atatu ngiye kumuhamagara aze abadibana bageze kwa nyiri nkwaye n'ukuri umuntu ndetse natwara n'ingoro kwa nyiri Mama ya reje kali akesha. Antusimana ya. Cyangwa ari kugira ngo uburozi uri kumurukisha. Umbaro umubwire Foster. Ngo bwa mbere n'ubwanyuma mu rugo rwanjye. Uyu mugabo ninde wamushatse ntago arimo mwamushatse. Ibi byo kwirirwa muza nta n'umuntu wahamagaye. Ibibazo byanjye n'urugo rwanjye nzajya mbyimenyera. Asi mama manzi.
Nino mese ufite ikibazo udashaka kuvuga. Niba nagiye. Wowe warahindutse kandi nziko nta kintu twigeze dukora. Mu byukuri twapfuye iki? Oya twapfuye iki gitumanza mu rugo wawe nabigicibwa bigeze ahanga. Wafasha sukagenda. Oya ndashaka papa manzi. Papa manzi ngenda mushaka kugira ngo turebane uko dufitanye gahunda. Ngenda mvira mu rugo. Vira mu rugo je. Papa manzi. Ndarakubwira ngo uje wapi. Niba nimera papa manzi tariho iyangiye yiriho. Mama nzi kwimbuza no kwinjira mu nzu basi baretse ninjira mana nanwa n'amazi ngahita nigenge kibazo kiri hehe ni usa miso wa yose ariko niyo ni kwa ni kwa bira hanga bira hanga age mama nzi ndaje ariko ndakanije uko yumva Je suis un homme. Oya ubwaba ari ubwo ngiye gusubirayo nubwo mama manzi tabishaka ngiye gusubira ngende ni micare ku mbaraga ngeze papa manzi agaruke aze byibura nanamuregeye nibyo mushiki wanjye ayimankorera ayimara arashushubikanya ambuza kugera mu rugo rwe ntago byari bisanzwe ntago byari bisanzwe reka subireyo byibana na mu muregeye papa manzi yumva atazavuga ko ndimo muhemukira reka ngende Mamanzi, umutima uramutse kabisa numva ko hari ikibazo. Narengatse rwose. Narengatse mamanzi. Ko anciye mu rugo abana barimo bahakora iki koko? Nisi bya babira kureba. Nina ko nakubwiye ngo simushaka ngo kandi muranzengereza. Nakwiyamye kuva kare. Oya mamanzi. Umutima numvishije umwuzi. Uramutse pe. Ariko bitiriwe bijya mu bintu bya kure byinshi cyane. Ariko je muturi kumara icya musobanuro ubura kumubwira yuko papa manzi yarozwe ubukandi papa manzi kamushushubikanya ukamirukana kandi papa manzi yarozwe nande yarozwe nande oya nago nagende papa manzi ameze nabi ubwo si byo ngibyo byari bice niyo mpamvu uri ugenda unyirukana mu rugo rwawe urugo ntago ari umuntu mu musaza wawe unjira mu nzu urebe muramu wa reka rebe muramu we ukuntu ameze oya reka murebe aramujyana no kwa muganga hano